aruba batubaza ibyangombwa ndakajya haza abapolisi ko gitifu wapi Ni mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Gakenke mu murenge wa Muhondo aho bamwe mu basanzwe bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto bakomeje gutabaza biturutse kuba umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muhondo yarigize umupolisi wo mu muhanda dore ko abafata akabaka ibyangombwa bigiye bitandukanye ndetse akabaca n'amande nk'uko babidutangarije ni uko gitifu aduhagarika akatubaza ibyangombwa akadutangira wenda kutubaza ibya covid nimba umuntu yarikingije byo nta kibazo akatubaza silence akatubaza perime kandi ate ibintu bimureba yagusanga nakabazo gatoya cyangwa wende twaye nk'umuntu ngo nta akakubaza nk'ibya police ameze nk'umupolisi w'umurenge wa Muhondo yagusanga nyakabazo hari akabazo gatoya ufite moto bayipreka ku kagari ugasanga nimba ari gutwara umugenzi ntibigikunze moto zanyu zifungirwa ku kagari bazifungiye ku kagari aho yigize umutegetsi kandi agomba kutuyobora nk'umuyobozi Yumo yagogaritse ko nkaguhagarara ahita avuga ngo ahita moteshi yarusherishe ngarashaka ngari nka kwandikira to nyine ikibazo nko twabibabwiye cyuko executive umurenge ajye dufata akatubaza ibyangombwa akatubaza ibiki pese muri make aratubangamiye tubona yivanga mu kazi katamurewe none akayanyishije gasanga dufitanye amakimbirane nawe ngo ngo yaduhagaritse wo yagogarikana uhagarare ngo ubwo wamusuzuguye ugasanga akabwiye ngari ngo kwandikire ugasanga ntabwo bigaragaye neza bakomeza basaba ko polisi yakagombye kuba yagira icyo ikora ikabakiza aka karengane bakomeje kugenda bakorerwa n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge bifuza ko mwamubwira rwose nimba aruba batubaza ibyangombwa ndakajya haza abapolisi ko gitifu wapi turasaba ko mutukorera ubuvugizi nk'uko nari nabivuze ubundi aka niba ari ibyangombwa twebwe abamotari dukoreramo ubundi dufite ibyangombwa byuzuye na cyangwa tubura ahubwo ubusanga nyine kwa kundi muntu utuntu twa defo dutoya cyane tukabaye tugize ngemba numva niba abona bimubangamira yasaba trafiki bakazana trafiki kagitubaza ibyangombwa ku murongo wa telefoni twavuganye n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Regasasa Evariste adusubiza mu magambo yagira ati njyewe ntabwo mbaka ibyangombwa ni ubukangurambaga turimo kugira ngo abantu nibura tubigishe kugendana ibyangombwa tubigishe kubahiriza amategeko ariko njyewe nshinzwe kugira abantu inama no kubabwira kwirinda ibyaha Ni mu gihe kuri iki kibazo twese tuvugisha umuvugizi wa polisi agashami ko mu muhanda adusubiza ko ibikorwa n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge bagiye kuba babikurikirana ndetse avuga ko bitanakwiye aho ngaho ni ibintu byasuzumwa aramutse abikora ni ibintu byasuzumwa bikagirwaho inama noneho bikaba byakosora ubwo ni ikintu tugiye gukurikirana turebe mu by'ukuri niba ibyo ngibyo bikorwa inyuma rero yaho bizagaragarira ubwo ni ukuzamwegera tukamugira inama tukanamubwira uburyo ibintu bikwiye gukorwamo saba abamotari bonye nibo muri aka karere ka Gakenke bagaragaje iby'iki kibazo dore ko no mu bice bigiye bitandukanye by'icyaro usanga nabwo hari bamwe mu banyamabanga nshingabikorwa bagenda babangamira abakoresha umuhanda ukaba wakibaza icyo baba bishingikirije kugira ngo bashobore kuba babangamira aba bakoresha imihanda bikakuyobera Remi Ngabonziza BTN TV mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke umuntu yiruka yanyuza hayiruka azamuka amahanga ashinguza imisaraba ama muri iriya mva igiranga yobona hariya ashigatije imisaraba igeze kuri ine nayo ngiyi yarayifite ni ku isaha ine z'igitondo zo kuri uyu wa mbere ho mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu umusore witwa Moses uri mu kigero cy'imyaka 29 y'amavuko yasanzwe mu irimbi nyuma yo kwamburwa n'inda yari arimo nk'uko bamwe mu baturage twasanze bari muri irimbi bamushungera ubwo yari arimo babidutangarije tuje dusanga batubwira ko ari umuntu uri kubura mu irimbi saraba no mu irimbi ubwo tuje nyine tutumuguye turi kumureba dusanga aryanyanye muri iyi mva nabanje kugira ngo yitabye imana agiye ubwo nageze hano nsanga ni muzima nabajije bagenzi banjye mbabaza niba ari inzoga zabiteye nyuma yabwo baza kumbwira ko nazo zirimo ndebyemo nsanga umuntu araryamye ameze nabi njye nari nzi napfuye mpita nsubira inyuma habaye ibintu tutari dusanzwe tumenyereye kubona twabonye umuntu yiruka yanyuze aho yiruka azamuka amahanga ashinguza imisaraba noneho abantu bamwe babanza kwibwira bati ashobora kuba ari babajura bagenda biba imisaraba imwe yo kujya kugurisha mu byuma noneho azamukira aha bamwe turamukurikira tubona abanyerondo baraje tuzamuka kureba tugeze aha turamubura ubwo ni ukuvuga ngo yari amaze kuryama muri iriya mva igiranga yobona hariya
ashigatije imisara bigeze kuri ine nayo ngi yarayifite nayo ngi ntaho irajya noneho tubaza no gutinya kumwegera no kumukoraho ariko tubona ari umuntu muzima gusaba inzego zishinzwe umutekano zirahageze bagerageza gushaka ubuntu bamukuramo aya tumubona rwose ureba nta n'inzoga yanyoye nta nzoga yanyoye gusa hari abamuzi bageze aha ngaha baravuga bati uyu muntu turamuzi noneho tugerageza gusobanuza se mu muzi mute bati ni n'umuntu w'umucuruzi ngo ukorera mu isoko Kimironko ngo kina BR abashoboye kumumenya nibo batubwiye gutyo nibo baje batinyuka kumufata no kumukuramo abandi twari twamaze kumutinya batinyaga dukeka ko ashobora kuba ari nk'umuzimu cyangwa umudayimoni uje kwinjira mu ntuzi kuko twabonaga ibyo twakekaga ashobora kuba atari byo twamubuze nijoro uva saa tatu noneho wa mugabo ari dore nguri yagiye ajya he hirya hariya mu ndaya si byo yari afite telefoni zinga ebyiri iyi ni imwe barayitwara barabanyerundu noneho indi ya kabiri ngengezi wabo tumubwira ati ari hehe genda ushake mugenzi wawe noneho ngeze nyuma atari ahantu nsanga abanyerundu zamu sa nicyo kiryamye acuze imyenda mu soko Kimironko aba hepfaga rero kanya tuvariye biri misadori yaryamye mu hano hanga hano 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 ah yego none ikibazo kimwe na boss ndo na flash de ringi amwibye bapfuye iki atavugisha kuri wowe bapfuye inda yari hano yirya hari imane zamurengere ni mu buranye zambuza abantu nakunde eh atari muri atujengereje arimo arandura imisaraba yashyize bariyeri mu nzira andangiye hano ku munara kuko nijye mpayobora mpita nza rero nje sanga yahavuye yaje manga bari igini hubwo ni inzoga na biriya biyobyabwenge ziranshinge tubonye yiteye sinzi uko bikoreshwa ariko nabyo byamuhinduye mu bwonko ubundi nta kindi kibazo yagize nta muturage wamukubise niba abana mwibyo simbizi ariko turamutse tumenye iyo ndaya bari bari kumwe n'uwo musore nibo babaha amakuru agaragara ariko nta kindi kibazo kirimo bakomeza banenga imyitwarire y'uyu Moses bakavuga ko ibi byakozwe na Moses bitagagombye kuba byakorwa ndetse banagaragaza yuko ubuyobozi bwakagombye kuba bwagira icyo bukora mu maguru mashya kugira gacunga umutekano w'abashyinguye muri iri rimbi nyine ntago twabyakiriye neza nk'abaturage abantu bashyinguye aha ngaha ni abantu bari bafite agaciro bisanzwe n'ubundi batagomba kukamburwa ku buryo tubona ahantu hari hakeneye umutekano wirimba ubwaryo hano abantu baruhukiye aha ngaha bakaharuhukira mu mutuzo ku buryo nta ababinjirira gutya ku buryo wenda nta n'amatungo yakandagiramo ku buryo mbese ibintu ubona ko hagera ugasanga ari ahantu hubashywe ariko mu by'ukuri kubona umusazi yaza akinjiramo umujura akaza akinjiramo ufite amatungo hafi aho akaza akaragiramo ushakamo ikindi kintu akazamo bigaragara nko gushinyagurira abaruhukiye muri iri rimbi ashinyagurira ukuntu nanjye mbibonye aba bantu biryamiye mu mahoro nibabareke baruhuke kuko niho iwabo urivaho gukomeza kubavogera wenda banabahaye bashake abantu babe bahacungira umutekano uwuvuye gusinda yo kuza kubinjirira uwuvuye muri izo ndaya yo kuza kubinjirira ibi ni ukubababaza cyane ni ugukomeretsa na bene wabo basigaye ibi ni ukubinjira birababaje cyane muri rusange ngewe ukuntu kugira ngo umutekano uboneke bashobora kuba bazitira aha ngaha cyangwa se kuzitira bitanashoboka bagashaka ba mutekano bakajya bahaba amasaha 24 kugira ngo buri mwese yo kuza kubavogera kuko urabona uriya yababangamiye cyane ntabwo nabyishimira pe ni mu gihe twakomotse muri aka gace uyu Moses amaze kuba yahabwa amazi ndetse amera nk'ahazanzamutse ubundi ashyirwa mu modoka y'umutekano y'umurenge wa Kimironko Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo none acuruza imyenda mu kibanza hariya winjiye niho acuruza imyenda ni Moses rero none epfo kwa rege hiya epfo rege hariya yakobi noneho Nu, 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 nu